Tugenda duca muri utwo dukuru tundi. Abantu batatu barikurikiranwagaho gukorera irondaruhu ndetse no gutuka utwa Vinicius Junior bamaze gukatirwa amezi 8 muri gereza. Kari makeya. Ishene. Amezi 8 muri gereza kubera ikibazo cy'irondaruhu mu gihugu cya Espagne. Hanyuma bababereje ko imyaka 2 bagomba kwimara bataragera kuri stade. Ni ibibazo bahagurukiye cyane, kandi ubona ko byanga bikunda bagomba no kubishyiramo imbaraga, kuko hano basore b'abirabura mu by'ukuri si tumwe mu bihugu by'amashampiyona akomeye ku mugabane w'Uburayi nk'aya nk'atanu, ubona ko bibasirwa cyane kandi bikomeye. Rero byakabaye byiza mu by'ukuri abantu benshi bashyizeho ingamba zo kubikumira cyane. Cyane kabisa. Hanyuma bakita James Trafford in time kabisa, nawe deal iraza kwiva mu nzira mu Zamu. kipe ya Newcastle. Nyuma yo kuba Runana ngo babonye ko ahenze. Hari ikintu nibaza, uyu mwana bagiye gupfa Agiye kuba kubeshya. umuzamu wa kabiri. Agiye Kandi mbona gupfa ko ari muri umuzamu Newcastle. cyane. Uba bamukubise amaprojet bakamubwira ati Pop azavunika ukine. Cyane. Gusa ariko Dubravoka we ndi nka Dubravoka. Ahita agenda Dubravka se. Nata abakigumari. nigira muri band kabisa. Cyane, ariko njye sinzi impamvu kano gasore se ka buri kipe. Ariko aracyari muto, aracyari muto, nicyo cyiza. Kumwicaza si Oya, biba. Pope ni umuzamu wa mbere mu gihe cyose yaba ari muzima. Ukibaza ngo azakina ryari, kuko tubonye ko atangiye no komanga mu ikipe y'igihugu. Cyakora band ishobora kuba ifite scouting ikomeye y'abagardiye. Y'abanyezamu, cyane, kuko n'undi Yatunze ni ba yisumbuye ni cyane. Yatunze ba Hitton. Hitton asimburwa n'utwa Nick Pop. Pop asimburwa n'utwa James Trafford. Ubu barazana undi muzamu hatari Kandi mu nawe cyiciro ugomba cya kabiri. kuzana hari umuzamu ukomeye. Iyi kipe ya Burnley ku kintu kireba no kurekerita abagardiye iteye ubwoba cyane. Ubwo rero byanga bikunda James Yego. Trafford nawe agomba kujya hariya hantu. Cyane. Hanyuma AC Milan ndetse n'utwa Joshua Zirkzee. Wa mwataka wa Bologna. Cyane. Uyu mwataka wa Bologna ni imwe muri Imyaka ball 5 cyane. bakamukubita miliyoni 4 ku mwaka ya bonus. Baraza kwishyura release clause yari nto cyane, ntabwo byari kubura. Bamaze kumvikana rero personal agreement. Yarakina muri Milan umwaka utaha. Umwaka utaha, kuko Milan yaratakaje Olivier, azagera mu ikipe ya LA Galaxy, bakeneye none umwataka wo kuza kuba yamusimbura, kandi uyu ni Ikintu umwe mu cyitwa beza. cyitwa Messias kize kuza mu ikipe ya Milan kirabeshya. Kirababwira ati yava. Yego mwese koro we. Ariko kano kana ko yemeye kano kana muri Bologna agatsinze ibitego byinshi cyane ino saison, sinibuka ngo ni bingaho umubare direct, ariko ni umwe mu basore Diago mutagenderagaho mu ikipe ya Bologna. Thiago Motta. Kandi aracyari na mutoya. Witwa Zirkize. Ariko bivuga ko ngo n'uwitwa Zlatan amwemera cyane. Cyane. Kuko buri ikipe ya Milan nanone hari amakipe menshi mbona ko agiye kubyungukiramo, nk'aya makipe yamwifuzaga za Manchester ndetse na za Arsenal. Sinzi impamvu ngewe bano bataka benshi b'imvubuka bageze zidasanzwe umwaka umwe mba mbona aya makipe ari elite, aho agomba kujya kuri pressure gusaga ibintu bikomeye cyane undi mwaka ukurikiyeho, aho agomba kubanza kwitonda. Lautaro yatsinze 24. Dusan Vlahovic atsinda 16. Osimhen 15, Olivier 15. Tamugeraho. Ubita Albert Gudmundsson wa Genoa 14. Mpaye. Dybala 13, Hakan Calhanoglu ibitego 13, Duvan Zapata 13. Kandi ugomba kujya gusema. Marcus Thuram 13. Kubera kutibeshye. Koopmeiners wa Atalanta 12, Pulisic 12, Lukaku 12, Matias Sule wa Juventus na Frosinone yazikineye zombi 11. Bamwita Joshua Zirkzee wa Bologna 11. Ibitego 11 ku myaka y'ingana. Kvaratskhelia 11, Pinamonti 11 wa Sassuolo yamanutse. Ricardo Orsolini 10. Domenico Berardi wavunitse hakiri Domenico kare cyane. Berardi imoso hatari, ndamwemera jewe muri Sassuolo. Yaravunitse ashe. Ni muzima Iyo cyane. atanavunika iyi kipe ntabwo ari kumanuka. Sassuolo. Cyane, wari umwe mu bakinnyi bayitwaye cyane, kandi asundi Adamoro Lookman yarahamagawe ubundi mu 18. ikipe y'igihugu. Aravunitse. Aravunitse, ya, niyo Yavunitse ya mpamvu mvune kabisa. ya Spinazzola afite umwaka cyane. wose. Niyo mpamvu kabisa. Wa mutsi waracitse. Yitwa Berardi. Cyane. Umwe mu bakinnyi beza Matteo rwose. Portano wawe afite ibitego 8. Ibitego 8. Oya, na Paul n'umwaka we biragoye cyane. Aho kwitwa Zirikize ku mwaka ageze mu Butaliyani, mbona atarakwiye gusohoka mu Butaliyani nanone. Nabanza guhamo indi saison muri Milan AC. Yarasanze. Aya makipe akomeye abanza yongera murebe. Ari igihe bawukastinzemo ibintu wenda ngo byataye, ariko Cyane. nabonye wabyaye. Oya, aracyari na mutoya, Arasanzwe. imyaka ni mike. Arasanzwe. Oya, n'umwataka byuta usanzwe nta byaha nta Cyane. bihambaye, ariko Ahubwo njyewe aho kugira ngo asohoke ajye muri za ikora Premier deal League. ikamanura nka kino cya Demor Lookman. Kizima Iba Atalanta. Yes, Bayern yavuze ko offer nziza kuri Joshua Kimmich izayumva. Ikamugurisha. Bisa nkaho ari umukinnyi umaze kuva rwose mu mibare yabo, kandi bano abagabo b'Abadage babonye nabo ubwabo. kwicarana nawe ngo muganire babona bitari guhura, si ikipe nzihatiriza umuntu ko agomba kuguma hariya. Buriya attention na Alphonso Davies, ibintu ni bibiri, baramubwira ati urongera amasezerano ntuyongere ugende. Kandi nanone simbona ko Joshua Kimmich mu bushobozi bwiwe byanga bikunegura mu kigo agomba gufasha Bayern kuko ubushobozi yakibufite, ariko no mu myaka bamaranye yose ntacyo Bayern ifite cyo kwicuzamo. Ni umukinnyi yihaye byose, mu gihe cyose bamubonamo ako gafaranga keza, ba nta mpamvu n'imwe mu by'ukuri ko umukinnyi uvuga ko atagifite umutima wo gukinira Bayern mu by'ukuri atagomba gusohoka ngo bamenye amafaranga agiye gukina indi ekipe runaka. Ariko ni umukinnyi mu by'ukuri ukomeye, ufite potential yo kuba yajya ahantu hose agenda agakina kandi agafasha bikomeye cyane. Yes. Yitwa Joshua Kimmich. Mutara mutwa unyandikiye kuri Instagram, reka message nyicishemo amaso nibyo. Twe Godefroy, I think. Yitwa? Ateme Godefroy. Good for.